Mama azayigurira akagofero keza, udukweto twiza tarara, n'ingofero nziza tarara, n'ingofero nziza tarara. Ariko rugabo, ugira ubwenge. Yego yo, bugira we. Wowe urifata ukavayo ukaza hano ukirirwa usakuriza abahisi n'abagenzi, ubwo urumva ufite ikibazo. Aho se wamugenga ko utagira ubwenge? Uraza ugasanga umuntu arimo kubagara, aho kumusuhuza ukaza umutura ibintu by'ibitutsi. Mbaza iminsi nabuze radiyo, numva nakwitwara ukambera radiyo mu rugo pe. Ugize ngo iki? Yego, mugira amatwi yawe, amatwi yawe atumva se niyo azumva radiyo ra? Umaze kubyimba. Ntacyo arumva, gusa ubwo urabona ameze nk'ibyo bikoko byawe. Wowe ahubwo wowe wagira ngo ni bya bibabi by'ibiteke biba bimeze ngo. Umenye ntabwo ungana na so. Ngo reka njye kwikorera. Ese nanumva. Nese ako sani rero njyewe nawe urancana. Reka nkubwire icyo nshaka, njye nigende, sibyo? Isariyo. Eke. Isariyo. Iso ni nyoko komanyo, iso ntabwo uzi kuvuga papa wawe ariyo. Nako bene iwanyu bariyo. Iwacu? Nako baraho. Iwacu bari ahangaha se uri kubareba ku manini? Ese mubwiye ko bari aho? Bari aha nese ubu ngubu reba ikibazo, mvuze ngo bari aho ngaho nyine. Ese bariyo ko nahababona? Nyine nanjye nakubwiye ngo ntabari hano, nabasize mu rugo. Ese mubwiye ko wazanye nabo kandi nta bwenge ugira? Nese ko nkusubije ibyo umbajije, uragira ngo bigende bite? Ikigabo kingana gutya kidafite ubwenge, ngo bite byawe? Uzi ko umwana w'imyaka 2 akurusha ubwenge? Ugize ngo Uravuga ngo bite, ngo nako ni byiza nimbiye wowe. Umuntu akubaza ngo iwanyu baraho, ngo ntabahari kuko nabasizeyo. Ese Nabasizeyo. ninde yakubwiye ko wabazanye se? Uyu muntu ugira ubwenge, urambaje iwanyu bari aho. Ukibona kigaritse nk'akabantu usobanura impangano bazajya mu cyiciro cya mbere none ugasigara batera. Ubu ngubu rero urumva uri umugabo kubera wanutse ukantukuza. Oya, ndi umugore. Uri umugore nyine, rebe n'abagore. Urabazi kuko umaranye igihe nabo. Umuntu muzima ntiwabasha kugendana n'abagabo, ngo uzagendana n'abagore kuva mu gitondo kugera nimugoroba, ubwo ubona ufite ubwenge? Ariko se mwana, ubundi ikikugenza ni iki? Kagenzwe n'ibyo waba. Reka njye gukora mwana. N'ubundi abantu mutagira akazi nimwe musanga mufite ubugambo bwinshi. Umaze kubyimba. Urabizi. Uri ikibwa. Sani, hagarara nkwereke mwana. Ese wahagaze wowe? Salamu. Niko nkubwira. Wakicaza igiti cy'intushi ugashishuka amaso, uzi ko barafinda arwaye. Ako se aba bantu bose babanumyera? Barafinda ararwaye, arenda gupfa, ahubwo tujye. Nyine buretse gato, ibyo ndabyumva, barafinda yararwaye ndabyumva, sibyo? Nta n'ibyo narenze, urakoze kubimbwira. Ariko se uyu munsi mwese babantumye, buri muntu wese ni ukuza anuka? Erega reka, uzi impamvu se? Ameze nabi, ameze nabi, Oya, arenda gupfa. icyo si ikibazo. Kuza munuka niyo viziyo igezweho, byagenze bite? Hari undi wagututse se? Eh, baba, uzi ka kantu kareshya nk'ifuni ihambe mbwa ngo ni sayo Yababa we, Byagenze bite se? Karanutse karantukuza. Reka reka, utumye ndebesha n'ingofero. Yababa we, umva, karantutse karantutse, mwumve ngo. Ugize ngo iki? Yababa we, ese ahubwo nawe ujunuka ngira ngo mwabigambanye. Ikintu cyongeyeho, ahubwo tujye gusura barafinda, arenda gupfa neza neza. Serious? Ogambirwa we se, ngo ndenda gukura, urabona njyewe ndi kugendesha amano cyangwa ndi kugendesha amaguru? Ese nanjye ko bandabuye ko urwaye wenda gupfa, twari tugiye kuzana amasiko n'ibitiyo ngo tujye ku Mujye gucukura. Twari tugiye gucukura, ubwo nanjye nari nzi ko tayari byarangiye, uri kuri burembe, nari nzi ko uri kubura nk'amasaha. Dore uko bumeze nka skeleton. Njyewe muri kureba aka kanya napfuye cyangwa ni muzima? Uri kubona ndyamye se cyangwa ndahagaze? Yewe. Ntabwo uhagaze, nta nubwo uryamye, byose biraruta. Ubundi igihe kahere kavuga ngo ndenda gupfa, wowe gapfisha inda n'umubuno we, urumva njyewe urabona njyewe nkwiriye gupfa mani? Njyewe nzabaho imyaka 48, 108. Njyewe Yakonye ntabwo ibisongo. nshobora. We, ubundi bita byawe ko numva uri. Wogambirwaye mu byo nakubwiye, nigeze nkubwira yuko ari ukurya cyangwa nakubwiye yuko nzabaho imyaka Okay, ngaho yicarira igisongo, ntaribi. Yicarira akabuno kawe, wogambirwaye. Wigeze ubona njyewe nica cyangwa Kuko ndahagaze? nahambira. Ndabona ibyanyu ntabishaka. Gahambirwa akabuno kawe, genda abona nazi ibyo urimo. Ahubwo ngende wongere kuvuga yuko Ako se ngewe mva nyine, ntiwongere kuvuga ko napfuye cyangwa ngewe nenda gupfa. Nge ndi muzima kandi nta nubwo nzigera nanarwara mu buzima bwanjye, ahubwo ibyo urimo si ibi. Bari bambwiye ngo nkwiture kuko wendaga gupfa. Gatura akabuno kawe. Satana yaraguhamagaye none. Satani yarampamagaye se? Ngewe nakwitabwa na Satani cyangwa nakwitabwa Niho n'Imana? Usubira kwa Satani wawe noneho nyawe. Ahubwo ubwo wasanga ariwe ushaka kujya kwa Satani. Yego we, tuzahurireyo. Kandi uri iki kigabo najya kubita wowe gambirwa yagiye ngwejeje. Baba we, yaranyishe nyakubahwa. Hama hamwe ngweyo. Niyo maherezo yawe, tuzahura sha, tuzahura, kansubireyo. Ushabuze ibyabaye. Igihugu tutarabimbwira nyine. Nyine tega amatwi ndikubwira. Yateze dore Uriya musore ngo ni Barafinda yari arwaye, bamubwiye ngo aze bamuvure, arabyakaragura. Ampaye nka ntabwo uzi ibibaye. Njye nyuzeho bari kuvuga ngo Barafinda, Barafinda ngo ararwaye, Barafinda baraje timurenda mujye nawe ngo ntarwaye mubunze ngo rwose ngende arwaye. Umuhungu aragumya arahakana ati ntago arwaye, ntago arwaye. Noneho yumvishe ari murembeje bari kumujya kumusakuriza, ahitamo kurwana. Kawe. Mbona barirutse, umwe acanga undi acanga, ubwo nuko inkuru imeze nyine. Ubundi se bo bajyaga kubimubaza, yari yababwiye ko arwaye? Nese ndabizi. Utabimenya. Kamureke ngende, umushobora kuvugana amagambo. Genda nyine, ni kuki koza n'upfuza upfuye rero. Mbwa ni wowe.